Ikibazo cya gatatu mu kizamini cyakozwe uyu munsi cyabazaga kiti: ese icyapa kivuga ugutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara akurikira? Ese ni ayahe mabara? Reka turebe mu bisubizo bine baduhaye. Kuri A bari kutubwira ngo ubuso ni umweru, B bakatubwira ngo ikirango ni umutuku n'umukara, C bakatubwira ngo ikirango ni umweru n'umukara, naho D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A, ni B, ni C cyangwa ni D? Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Gusa hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni D. Mu bisubizo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nyamuneka kino kibazo ni cyiza mu kizamini cyawe, uri bukore uze kuza guhitamo D. Impamvu hano duhisemo D nta yindi, ni uko tuzi ko icyo cyapa gifite ubuso mu ibara ry'ubururu, noneho ikirango ni umutuku n'umweru. Icyo cyapa kanze nyibazanire mukirebe neza, ku bantu mutagisobanukiwe neza icyapa ni iki ngiki. Uri kubona ko ubuso ni rino bara riba ririmo hagati mo hano, uri kubona ko ni ubururu. Noneho ibirango ni bino byo mo hagati mu buso turi kubona, uri kubona ko ni umutuku n'umweru, umutuku n'umweru. Rero mu bisubizo bari baduhaye uyu munsi batubwiraga kuri A ngo ubuso ni umweru ariko dusanze ubuso ari ubururu, bakatubwira kuri B ikirango ni umutuku n'umukara ariko dusanze ikirango ari umutuku n'umweru, C bakatubwira ngo ikirango ni umweru n'umukara ariko dusanze ikirango ari umutuku n'umweru. Urumva ko rero muri kino kibazo batubajije uyu munsi twagombaga guhitamo D, ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko nyine uri kubona ko ibyo batubwiye byose ngo ni ibisubizo, uri kubona bitandukanye na kino cyapa, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Guys rero tubifurije intsinzi, mukomeze mugire ibihe byiza, turakunda cyane. Liking iyi video, sharing iyi video, dukomezanye gatanu ku kandi.